data wa twese uri mu ijuru twigisha imikorere yawe ukora ute uvuga ute ingingo Imana iguhishurira imikorere yayo kuko ntushobora gukorera umugabo utazi imikorere ye. ngabwira Nikodemo ati mwigisha. Nikodemo ati we ngeneye kubyago bwa kabiri. Nikodemo amubwira ati avant de dire il faut méditer, il faut penser. Uranzi mama suramuzi, urabona umuntu ungana nanjye kera babaga barebare ndasesera muri mama wize ubumenya muntu se. Hari ibindi yavuze ntababwiye kugira ngo mudaseka amenyo kare. Wowe urankombina na mama nubundi namuvuyemo bamubaze none ngize imyaka 40 ndi professeur ndasubiramo. Nta bantu benshi batashe burandi mugire ngo nukwanga Imana. Uriya bagize ngo ibyo yavuze n'ibyo yakoze n'ibyo irongera gukora. Ubu hari umwana uri kuvuga tuhorana ibisha. Hari Imana ihorana ibisha. Ubu impamvu ndimo ntarakaha nzi ko hejuru y'ibyo yakoze hari ibindi yankorera. Birahari ntabihari. Imana igusobanurira imikorere yayo. Yego warabatijwe warakomeje memu n'igihe wabatizwa mu mwuka wera ukeneye guperifora iyo hirya ukamenya uburambararo ubugari profonderi ubujejuru n'ibihagararo by'imikorere yayo. Naho ubundi utabizi uzanagwa ruhabo. Rusa ati nzi imikorere subirayo sinki byara ati nzi imikorere. Mumvugire ngo imikorere y'Imana, mikorere y'Imana ije mu buzima bwawe akaja arahumba ubusore bwaza ati muhave nzi uko ikora ninyegera bwakeye ari guhumba saa 10 yari ari gusezerana na Boasi ati nkwambitse iyi mpeta atari yanduje abitewe nuko azimika. Ko mbakunze mwavuga ngo amen. Mwayimpera icyubahiro. Mwakwihangana mukayimpera icyubahiro mwokabyara. Ibi murimo murabizi. Ibi murimo birahenze. Ibi murimo biteye ubwoba. Imodoka mwicaye imiteye ubwoba ubundago mubizi uburi kureba iyi shati uti ni ya 200 nkubwira indaya yitwa Rahabu yarize imikorere y'Imana. Idasengaga ngwiraza abantu bacumbikiwe igihe bari hejuru ngira babwira iti ni mumpanurije. Indaya mumpanurire kuko izi mikorere bateze tuguhanurire ngo iki ti mumpanurire ko ntacyo nzaba ku munsi w'amakuru. Ubundi mwe ntimubuzi ibyo muvuga ahubwo mubuzi imikorere ikuntu byubakitse kwa Yesu. Baramubwira batese wowe ibijyo by'ijoro koresha ubwoko bw'Imana ngo batumva uko ivuganye na ati woya mwinjijisha mumbi ikimenyetso ya mushwara yanje wana yinyimye ko kandi uragura iyindi reka mbihore. Atari ukumenya imikorere bashumba namwe bari hano tugasoza neza. Uwagusanga hano akavuga ngo hazashaka guhimushwara waruraramo. Ariko kuko z'imikorere y'Imana ngo kagashumi aragafata aho ageze batibite ati nje ntacyo nzaba ubwo umwami Yesu nkunda ndamaho. Wabibwiwe nande ati hari agashumi abakozi b'Imana bampa. Uzakagira ute ati nzakanyuza mu dirisha. Bati ruguru ko ribiri guhinda ati
ati biri guhinda ku batagira, ati biri guhinda ku batagira agashuma. Bati barasiraru ati nje ntaho nje, ngo aja kuzana se na nyina ati muze mujye kusezerano ryanje. Isati niri hati uzakirira mwaka gashumi mfite. Mama wati yemu kwa tumvuko mvukanye nawe. Wireba uburaya, reba icyo navuganye n'Imana hari kida. Yarazi imikorere akaba kaguhaye muze utagataye, bakakubwira ngo abanzi bageze i Nyamata, nuko ukarambika uti singiye kugaruka. Ibyo byabahanuzi. Ku munyembaraga yiyerekana nk'inyembaraga, ku ntwari kiyerekana ku kinyabari rero ukagira ngo ntizi no kuvoma. Twese uri mu ijuru twigisha imikorere yawe. Ukora ute? Uvuga ute? Uradutangaje. Utangaje abashitsi, utangaje abasangwa, uhorana ibisha. Ibyawe byayobeye benshi, byayobeye abafarisayo, byayobeye abakonikoni, ariko dusobanuriyeho gake. N'uyu mugoroba ufite imikorere, ntabwo ukangwa ikigoroba, ntabwo ukangwa igitondo, ntabwo ukangwa imfubyi, ntabwo ukangwa abapfakazi, ntabwo ukangwa umutayu umuntu ahagazemo, nta butayu utagize umuntu. Tugukomeye mu mashyi ko hari icyo ukoze, tukuvugirije impundu.